Ubu wakurikirana umurongo mushya Prime TV kuri channel ya 420 kuri Star Times, aho uzajya ukurikirana ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Abakunzi b'indirimbo ndetse n'abakunzi ba filme muzakomeza mukurikirane filme mukunda muri benshi nka Imri, ikiganiro 411 show n'amakuru buri munsi isambiri z'ijoro. Prime TV muzajya mudukurikirana kuri sheni 107 kuri DTT ndetse na sheni ya 420 kuri DTH. Prime TV y'urubyiruko.